Weho bite byawe? Ni byiza. Ubwo ni byiza, ni byiza. Iyo ubona ngiye kwipfira nkapfa ntabonye umukazana, urahurumbiye mu kirambi cy'iwanyu. Ubundi ko nkubyara nabonaga akantu kawe kinyeganyeza nta kibazo. Intama yaje kugukandagira, dushaka amatovu hariya hepfo tugukubite. Ubundi byakugendekeye Ibintu bite? bimbariza iki ubundi? Nta n'agakobwa Aya ni numva amagambo umbwira ati ukwiye. Mama, wenda akangaka ndakabeshabeshya, wenda ngo ngire icyizere ngo ejo bizakunda. Uraho urafinina gusa. Ubundi wowe ubona Ibyo ni ibintu ukwiriye kumbaza, ibyo ni ibintu ukwiriye kumbwira. Ngiye mvaho. Ntakubaza, ntakubaza. Aho, nsakuza. Ubona ntazabona umukazana? Urabona ntifuza umukazana nk'abandi? Umukazana se ni njye muhungu wenyine wabyaye? Ubu ngiye kuzapfa nkukurira amapantaro wowe ukarindagira ngo Niko si? Jya ubyifurira niba waranze gushaka umugore ngo Reka mbanze nkubwire. Ntabwo ndi umugore Reka mbanze wawe. nkubwire. Ugiye Reka gutuma nyine upfa nta nkubwire. ntabonye Umva umukazana. nkubwire, ndakubaha nk'umubyeyi. Urumva? None niba unyubaha, Ariko nawe nimba warambyaye wampaye ntabwo ikamba ukwiye kuntesha agaciro. ry'ababyeyi. Uno se usa ntiwambaye, ntabwo Ubu wambaye. se nambaye ikamba? Ubu hari umukazana afite? Ubu se nzabona kuzukuruka guturutseho bigenda? Umukazana se nawe ushaka ubabaye ubabaje kuko Wowe iyo urebye ubona utandumbiye? Kureba ukuntu ureshya, iyo ndishyo yawe ureshya n'aho bwakereye, warangiza ko kukambwira ngo nta n'agakobwa ufite mukundana. Noneho reka nkwereke, nimba ari ibyo ngibyo ushaka nakubwira, wenda nimba ufite agahinda k'umukazana, wumva bya uwo ari we ushaka imbere, nta kindi kintu ukeneye imbere, sibyo? Kumva ntahangaha birakubangamiye? Ntabwo bimbangamiye. Ahangaha si iwacu? Banza usubize, si iwacu? Ese mwana wa, reka nkubaze. Nyine banza umbwira, ahangaha si mu rugo? Ni iwanyu. Nonse nimba iwacu bigira ngo njye hehe? Nimba ntarategura aho nzajya gushakira umugore wanjye nanjye ngo ni urugo rwanjye aka kanya, kugira ngo njye aka kanya. Ah, none se mwana wa Semukanya mwiganye mukarangizanya kaminuza ntabwo afite umugore? Ubu ntamaze guha nyina umwuzukuru? Erega umenye ko None se mwana wa, umva, umenye ko amahirwe y'intama atari yo y'ihene. Umva nkubaze, ubu koko wishimiye kujya urara mu nzu ya so na nyoko ukayisaziramo? Ubu koko wowe nta soni ufite? Uzaguma mu kirambi mwana wanjye ko nkuhana ntakwanze? Okay, reka rero nkubwire, urumva? Umva nkubwire. Reba ipantaro yanjye ukuntu igize, utaye mu itaka, urayinkubise, urukumva ngo ntabwo ngo kuyifura Ahubwo wabirambirwa. Nuyigarura noneho nzanayitwikure kugira ngo umenye yuko ndi sere ntakigushaka Uzi mu amafaranga kirambi igura? cya so. Uzi amafaranga igura iyi ngiyi? Kugira ngo umenye ko ntakigushaka mu kirambi cya so, niwongera kugarura imyenda ngo nyikumesere Ntacyo nakora ngo mwubahe, ariko nimba wamazi nta kibazo, reka nyere nshinga urugo, nibinananira nzamenye ko ari Umva mwe rero mwabiteye. nkubwire, umva Urumva? nkubwire, niba narakwibyariye ndakuzi, niba ugira amasoni yo gutereta, urumva? Dore kwa wa musaza wo hirya hariya Vesa, kwa Vesa bafite umukobwa mwiza. Aha ntabwo namwemera. Urangije amashuri, ufite amafaranga, afite akazi keza. Afite amafaranga? Ihe, uzi ukuntu ari umuporofeseri mwiza, arahembwa ifaranga ritubutse. Nimba afite amafaranga aho wenda napfa guhumiriza Wagenda njye. ugafunga, urumva? Imiryango yabo twabanye neza, ntabwo yakwima umugeni. Tukamubwira tuti: "Rwose umuhungu wacu yakunze umwana wanyu, none mwadushyingira." Nkubaze. Nkareba yuko uva iwanyu da ndabona Umva nyine nkubaze, byarakuyobeye. umva nkubaze, umukobwa nzawe ese ndagira ngo ndamukunda byemere? Ubwo si ibyo bintu nibyo bya Twagiye. Uretse rero mbere na mbere nkwereke, urumva, hari umukobwa hariya ku mama, ku mukecuru bita Sara, urahazi? Ndahazi, ndahabona gutya Sara. Uriya twenda kureshya Aho ngo wakora wahamenye, inshuti yawe. aho ngaho rwose. Yego. Okay, hari umukobwa ngiye kurebayo, kandi uriya mukobwa ndibwira ko rwose, urukumva, uriya mukobwa njyewe nta kibazo rwose atwaye. Sinzi wenda nimba yaba mu bo wifuza ko baba bakazana bawe, ambwira cyane. N'amahirwe ngize wenda nuko unamuzi, ko mbona se bihindutse. Esiteri, uriya mwana numva witwa Esiteri wo kwa Sara? Ni uriya. Banda amacinya mba nkwambura mwana wanjye, ntabwo uriya mukobwa namwemera. Mama, ubundi wowe ni Reka, kubwira abantu reka, bose reka, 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 abantu bose umwana w'abazigaba abantu bose ntabwo ubyuka banguka kugira ngo ugere nkora iki ubundi? Ntabwo ngewe namwemera. Kubera iki se umukobwa? Arareshya n'igikumwe, arareshya cya Nose umuntu Reba akura ukuntu uburebure. ureshya mwana wanjye, narakwirereye nkureresha amata, urakura umera neza, urarambuka, urajya gushaka mu Nawe azaza yanywe mu rugo, tuzayamuha abe muremure. Ah, amaboko atareshya ntanamukanya. Nawe azaza mu rugo tumuhe ayo mata uvuga Ayo nawe abe batamuhaye muremure. akiri umwana ngo akure. Ah, kakaba ari ukubangamira umwana. Simushaka. Kakaba ari ukubangamira umuntu kandi ubyumva. Simushaka, kandi ashaka ko nzajya kumusabira kwa Vesa, ni imiryango twahanye igihango. Ukabona umukobwa muzima wize ufite amafaranga, apana uzaza akamera nk'ikirombo. Nose mama, kamuha amafaranga ntagashira? Amafaranga ni ibiryo bihiye, arashira. Arashira se gute kandi afite diporome azajya akomeza akayabona? Afite na diporome uriya mukobwa ndi kugushakira. Isara ureshya n'igipfundikizo utagira icyo akora, azaza amere nk'ikirondwe ku nka, ko nzabona agatenge gute mwana wa? Ntabwo ibyo bintu bishaka umukobwa w'abazigabanya. Okay, ndaje ndabitekerezaho, ariko hari ahantu ngiye kujyaho gatoya. Njye rero Yego. reka manze njye kuzana imyenda ya so nari nibagiwe mu nzu. Ndaje, ariko nsanga witekerejeho, nsanga wafashe umwanzuro, mwana wanjye w'umuhungu nkunda. Nta kibazo mama. Ntukababaze mama wawe. Aha ntabwo nabikora, nanjye nzaba icyatuma wishima mama. Aha reka narakwibyariye, ndakoze, ntabwo Ariko wamubabaza. Uzi kuba mfite mama nanjye nganiriza ibyanjye byose. Ntabwo wamubaza, ndakuzi, narakwibyariye. Oya, nta kibazo. Biriya bintu mama bambwira ko kubura koko ko bavuze ko umuhungu wumvira nyina aba ari ikigoryi, ubu ngiye kuba numvire mama? Eh? Ya nk'amagambo yose bambwiye nk'abakobwa bo kwa runaka, ngo umuryango wo kwa Sara ntabwo awushaka, kandi njye niwo nakunze. Ubu se ko nzakora iki? Ubwo si ukubangamira umuntu koko? Hmm? Ngaho ngo amata, ngo ibiki n'ibiki, ngo amashuri, ngo amafaranga. Ubu se koko njye numva bicanze pe. Gusa nyine nk'umuntu nanjye mukuru ndifatira umwanzuro, ko ndabona ko ari ukubangamira umuntu rwose. Ariko reka nze mubwire ko ngiye kubanza hari ahantu ngiye kujya, noneho ngende mbanze ndebe aho kwa Sara uko hameze, ndebe n'uburyo bwiza. Ariko uriya mukobwa ndanamukunda pe, kandi buriya ariko mbanze ngende marebe, ndebe uko hameze. Ninkomeza kubona nimbona bitacamo neza kuko mama abyifuza, nzanamutera nireba. Nimbona mama akomeje kumata amahoni yo kumureka, byibuze nzanamutera n'inda asigara ampekeye n'umwana, byibuze ndebe ko niba umwana bazamwanga da. Ni amagambo akomeye. Wafashe umwanzuro se? Mama, nabitekerejeho. Ariko rero nawe niba ushaka ko ngushimisha nk'umwana wawe, nanjye ntugatume ndakara. Ese nakurakaje gute? Wandakaje rega, none se ubona ntabwo ubibona? None ubwo kukubwira ngo ujye wipfurira ipantaro umenye ubwenge, ubwo nakurakaje? Ngaho nteteje upfungire inkweto. Reka reka. Ngaho basi. Uzabaze na so. Ngaho basi, ndakwinginze, iyi pantaro yipfuye ntabwo nzajya kurakara. Ipantaro se? Ipantaro niba uri bubikore Oya, ndabikora, nta ukagenda ukajya kibazo. kwa vesi ukazana uriya mukobwa we ndayigufura. Nakubwira akandi Mwana kantu. wanjye.